Matawa ka na. Base bwari mwe ntumyuseka. Kukuha ka rin ba ng application form? Nawe warushikira ngo ukore application form. Wuzuze application. Oo, sana. Kaso nabipangaga. Nasabihan kasi ako na ariko hari umuntu wambwiye hindi ako magaling para sa school na to. Ko ntago magije kuba naza kwiga muri no shuri. Yun sawa. Ba yung tingin mo sa sarili? Hanyuma abo bantu babikubwiye. Bili mo. Wabemeye? Wabyemeye? Hindi. Byose bakubwiye uya. Ntago nabyemeye. Pala eh. At yun ang rero pinaka-importante. Kuba utabyemeye ko bavuga uri wa fenke. Nicyo kintu cy'ingenzi babantu babaza bakagusebya ati we ntago uzashobora. As cliche as it ati kuba utabyemera basi nicyo kintu kigaragaza ko uri agatangaza. Sound, don't listen to what I say about you. Atarega ntukazajye wita kuri byose abantu bakuvuga. At mas kilala mo ang sarili mo. So je wewe wize ko urenze. If you wanna go for it. Ati nimba aricyo ukenewe komeza nyine kigereho. Then just go for it. Apana kuva kwizima komeza ujya mbere. Apana gutuza. No. Ako nango nabyizera nyakubahwa. Nagakene. Nyuna. Urarinze. Magatangaza. Matangkad. Uri umuntu mwiza muremure. Magaling kumanta. Unaririmba neza ni jazzy. At magaling pa magbigay ng advice. Ariko ni umuntu mwiza mu gutanga inama. Tao pa po ba kayo? Ikirenze kuri byo kiremwa muntu. Nyakubahwa. Tsaka wag mo na akong pinupo. Hanyuma ukajya uyinze nyakubahwa. Na lang. Banyita jazzy. Ntacyo binwaye. Ay, mali. Sabi byo mvuga. Jazzy we. Ako naman si Lyric. Ngiye banyita Lylic. Nice to meet you, Lyric. Giza ko nawe Lylic. Tulad ng sinabi ko kanina. Nkuko nabikubwiye kare. Go for the stars and reach for your dreams. Komeza ugende no kwagera ku nzozi zawe wa mwana we. Ni abanyeshuri batoya segonderi. Murakoze. Murakoze. Tuzabonane Lylic and Beat. Cyangwa se Lylic and Beat. Maraming salamat po sa pagtupad. Mwakoze mwese cyane feri ya mbere ni hakuno mu marushanwa. Sa minama. Nako mwagane mu rusengero. Manifest ko na scholarship. Kuba mwamereje basi kasi scholarship ngo nanjye muri PNCM. Program sa PNCM. Zuzange sigiye kugerwaho. Ngayon meron abandi bari gusenga ubundi usenga Imana pana gusakuza nago bwanuka wari marasakuze. Poko dalawang bagay na gusto sana ipagdasal. Najana ngo nsengera ibintu bibiri. Hindi naman abandi baratuje rimara basakuriza. Ako sa napapakagahaman ako. Abana kubinoto be yagore. Abana kubigisambi ngunyiririzi. Pero susulit ko na Lord. Abwo ndagira ngo mbe ikirenze ibingibi. Kagoryi. Una Bere na mbere. Darasal ko una sana maging maayos ang ndagira ngo basa amarushanwa ngiye mazagende neza. audition ko. Nzarebe ko banyakira nanjye kwiga muri PNCM. Pangalawa, ya kabiri. Napayagan po ako mag-audition. Ndagira ngo data nawe basa azaba umwe mu bafana banjye. Tatay. Anyemerere. Po, alam niyo naman kung gaano ko to Nyagasani ni ibyifuzo biri byonyine ngo sababwa ni byinshi. gusto eh. Urabizi uburyo nshaka kugera ku nzozi zanjye. Ako naman. Feri ya mbere. Harabitoza hakuno.